Kinyarwanda iyo umuntu yigiraga Kagarara byabaga ari ikintu kibi cyane, ariko Kagarara yahejeje icyubahiro izina Kagarara. So twagutumiye kugira ngo tukwereke ko wahesheje ishema content creators, especially muri kategori y'aba content creators bafite ubumuga. Urugendo rwa Kagarara rero rwagiye rurangwa n'udushya twinshi tugiye dutandukanye, kubera ko Kagarara muri urwo rugendo yagiye yerekana ibyiza igihugu cy'u Rwanda gifite, ndetse arushaho no gusobanurira uyu munyamerika ibikorwa bitandukanye u Rwanda rufite. Mu byo yagiye agarukaho n'ibyo tugenda dushimirwa n'abaturutse hirya no hino mu mahanga agiye atandukanye, yagarutse ko u Rwanda ari kimwe mu gihugu gifite isuku. Izi nshingano Kagarara ahawe inshingano zikomeye zo gushushanya cyangwa se gutekereza uburyo ibijyanye na content creation byashyirwa no mu bafite ubumuga kugira ngo bibabyarire umusaruro. Ati kubera iki? Hari abantu benshi batekerezaga ko Kagarara naramuka avuye atandukanye na Ashton Hall, sibyo bizaba birangiye, ariko uyu munsi wa none tubonye ko n'abakomeye baciye bugufi noneho bakareshya na Kagarara. Yes, reka mbahe ikaze kandi mbifurize ibihe byiza mwe mudahwema kubana na Emmy Pro Media by'umwihariko. Uyu munsi reka twongeye tubahe ikaze mu kiganiro. Nekereza ko navuga ngo nukuva mu bwiza tujya mu bundi. Nyuma y'igihe kinini mubona ibiganiro byinshi bigiye bitambuka, ariko uyu munsi wa none tugiye gusana none n'abagira ikindi gikadutangiza cyangwa se ikindi kiganiro dutangira kijyanye n'imyidagaduro cyane. Tuzajya tugaruka ku myidagaduro iri kuvugwa hano iwacu mu Rwanda, ndetse rimwe na rimwe twambuke tujye muri Afrika, tunarenga Afrika tujye hakurya y'imbibi za Afrika, ubundi dukomeze kugenda turushaho kubona amakuru ndetse tukanayabonera ku gihe by'umwihariko. Njyewe nitwa Iradukunda Kevin Junior, ngo hayikaze nawe uri kwireba, ariko mbere na mbere nyabuneka ubanze kandi subscribe kugira ngo utazacikwa n'ikiganiro na kimwe, kuko nzajya mbaye ibiganiro byiza kandi biteguye bimeze neza. Ati tugiye kuganira iki uyu munsi hano mu Rwanda, ko rero turi bwibande cyane, ndetse ni naho tuzajya tugaruka cyane bitewe nuko nibyo bitureba, kandi ni nabyo dukwiye gushyiramo imbaraga kugira ngo turusheho guteza imbere iby'iwacu, twabirangiza tukabona no kwambuka tukajya hanze. Nukunda video uyilikinge unayisharinge. Uyu munsi turaza kuganira, ndagira ngo tuze kuganira ku musore witwa Kagarara. Ni umwe mu basore abantu bamenye cyane, ndibuze kubasobanurira ubundi Kagarara ni muntu ki cyangwa se azwiho iki, ndetse turibuze kureba iminsi ishize ibikorwa arimo ukuntu byagenze, ndetse mu by'ukuri turaza gusa nk'abasamarayizinga ingendo yagiye akora mu bihugu bigiye bitandukanye, ari kumwe n'icyamamare cyari giturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba yitwa Ashton Hall. By'umwihariko rero turibuze kugaruka ku gikorwa gikomeye cyane cyabaye ku munsi w'ejo hashize, ngira ngo byari ku itariki 14 niba ntibeshye. Tuze kugaruka cyane turebera hamwe ese inshingano Kagarara yahawe na ministry ni inshingano zimeze gute, ni inshingano zigiye gukora iki, ndetse ni inshingano ziri bwongera iki ku izina rya Kagarara. Ese ni inshingano ziri bwongera iki kuri societe y'aba content creator by'umwihariko. Ndagira ngo rero ntuze gucikwa. Twihutishije abantu wenda muri makeya bashobora kuba badasobanukiwe Kagarara ni muntu ki. Ni umusore by'umwihariko, akaba ari umusore ufite ubumuga, navuga ngo ariko ubumuga bwe budatera isoni zo kuba yagira ibyo akora, ndetse atumva ko kugira ubumuga ari ikibazo kitatuma akora nawe ibintu binini cyane, ku buryo buri muntu wese ashobora kureba bya bintu akavuga ati koko ibi ni ibintu n'umuntu ari wese ashobora kugira gute kwa appreciatinga cyangwa se gushimira. Ngira ngo ni umu content creator, akora content kuri YouTube, Instagram ndetse na TikTok, aho akora content zigiye zitandukanye zirimo ubwoko bwinshi. Akora content zijyanye na fitness cyangwa se kwita ku mubiri cyane, agakora content zijyanye na comedy kuko yagiye akina mu ma comedy menshi atandukanye, yagiye afasha abanyarwanda kwishima ndetse no kuryoherwa n'ibihe bitandukanye byo muri sinema. Kagarara kandi yagiye ashimisha abantu mu bikorwa bigiye bitandukanye yagiye agaragaramo, ahagaragaye mu bitaramo, mu birori ndetse n'ahandi, abantu barushaho kugenda kumukunda. Akibibona uyu musore ni umuhanga cyane, akibibona yaje gutekereza ikintu gikomeye cyane. Ubwo ndaza kubifatanya no kuba ari kumwe n'indi kipe imufasha gutegura ibyo bintu, imufasha gutegura izo content, kuzishutinga, kuzeditinga ndetse no kuzishyira hanze, harimo no kuzamamaza no kuzigeza kure. Mu by'ukuri baricaye baratekereza ikintu kimwe gikomeye cyane, ari cyo cyatumye umunsi wa none Kagarara turi kumuvuga nka Kagarara. Navuga ko
nyuma yo kureba gukora research cyangwa se ubushakashatsi kuri content zitandukanye bakora kugira ngo bibateze imbere, baje gusanga bakwiye gukomeza gukora izi content za fitness ariko bagasa nk'abigana bamwe mu ba content creator bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Baza guhitamo umugabo witwa Ashton Hall. Ashton Hall muramuzi ko ari umunyamerika nawe ukora ibijyanye na fitness, nawe kubaka umubiri, kwereka umuntu ko akwiye gusigasira umubiri we kugira ngo ubuzima burusheho kuba bwiza. Ndetse Kagarara yaravuze ati ibi bintu tukwiye kubikora. Barabikora, barabitangira. Babitangiye bakora video ya mbere, bakora video ya kabiri, bakora video ya gatatu. Uyu munsi zimaje kugera kuri video nyinshi cyane. Ariko ndagira ngo nkubwire kuntu imbaraga z'Imana buriya tudakwiye kuzifata nk'ibintu byoroshye. Uyu munyamerika yaje kubona content yari yabiciye bigacika ku mbuga, aho Kagarara yishyizeho mu gihe gitoya yigira abasaga miliyoni bose bayikunze ndetse bakanayireba bakayishimira n'amakomenti menshi. Nibwo yagiyeho ajya muri comment ya Kagarara arandika ati wowe nkwise Ashton Small, ni Ashton Small kuko we yitwa Ashton Hall. Iyo wumvishe Ashton Hall biba bishatse kuvuga ko ni ikintu kinini nyine, urumva ni umuntu bari ni munini cyane, ni munini cyane, yashatse kwerekana ubunini afite. Noneho ajya muri comment abwira Kagarara ngo ni wowe Ashton Small. Ngira ngo ni ibintu byashimishije abantu benshi kuko Kagarara target yari yakoze yari abashije kwigeraho we na timu ye, ndetse byaje no kumugirira umusaruro ukomeye cyane kuko uyu yari afite tour. Muri tour yagombaga gusura ibihugu birimo nka Ghana, harimo Gabon, harimo Benin, na Cameroon ibanza yari irimo niba ntibeshye. Haza kongerwamo rero n'u Rwanda bitewe nuko yabonye ko hari umwe mu ba content creator bo mu Rwanda babashe kumukora ku mutima, kumushimisha, akumva yanamusapotinga. Ntago ndibuze kuvuga ngo yagendeye kuki abijya kumushimisha, ariko nayo urebye content Kagarara yakoze wabonaga ko ari content ishobora gukurura umuntu kandi ukabona ni forme imwe niyo uyu Ashton Hall yakoraga. So navuga ngo ni ibintu byari byiza cyane kuri Kagarara kubona message nk'iyo ngiyi imubwira ko agomba kwitwa Ashton Small. Ari nabyo byamuhesheje navuga ngo ububasha bwo kuba uyu Ashton Hall yamwakira bakazengurukana ibi bihugu bagiye bazengurukana. Twarabibonye rero bazengurutse ibihugu bitandukanye. Twabonye ibihe byiza yagiriye muri Ghana, navuga ko byari ibintu byiza cyane. Twabonye ibihe byiza yagiriye muri Benin, ndetse twabonye n'ibihe byiza ndetse byiza cyane baje kugirira hano iwacu mu Rwanda. Urugendo rwa Kagarara rero rwagiye rurangwa n'udushya twinshi tugiye dutandukanye, kubera ko Kagarara muri urwo rugendo yagiye yerekana ibyiza igihugu cy'u Rwanda gifite, ndetse arushaho no gusobanurira uyu munyamerika ibikorwa bitandukanye u Rwanda rufite. Mu byo yagiye agarukaho n'ibyo tugenda dushimirwa n'abaturutse hirya no hino mu mahanga agiye atandukanye, yagarutse ko u Rwanda ari kimwe mu gihugu gifite isuku rwose muri Afurika. Byatangaje umunyamerika aravuga ati ngomba kuza gusura u Rwanda, ndetse mu kubishimangira nawe yaraje hano mu Rwanda avuga ko u Rwanda ruri cleanest, ni rwiza, rurasa neza kurenza umujyi aturukamo. Mbibutse ko aturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aturuka mu mujyi witwa Miami. Uyu mujyi ni umujyi abantu bose bazi nk'aho ari umujyi mwiza ushobora kujya kuriramo amafaranga kuri ba bakire babonye amafaranga, bumva ko ari ahantu heza, hari amazi, hari umuyaga mwiza, hari ibiti bimeze neza bitanga umuyaga, ndetse urumva ni n'umujyi ukeye by'umwihariko. Ariko yashimangiye yuko u Rwanda rusa neza kurenza Miami. So ni ikintu cyiza nko ku Banyarwanda, ni ikintu navuga ngo kitwongerera imbaraga, cyongera aho umunyarwanda hose ari akikoma mu gatuza avuga ngo njyewe ntewe ishema no kuba ndi umunyarwanda uyu munsi wa none. So ibyo ni bimwe mu bihe byiza cyangwa se zimwe mu nkuru nziza twagiye tubona Kagarara yagiye agereza kuri uyu nguyu. Yagiye avugamo n'abahanzi batandukanye nka The Ben, agiye avugamo abagiye bamusapotinga mu rugendo, yaramuririmbiye, ndetse akora n'ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Ubwo bahaga abantu ibyo kurya muri Ghana, Kagarara nawe yarabitanze. Nekeza ko byari ibintu byiza cyane rero by'umwihariko. Nyuma yaho baje gusoreza u Rwanda, baje gusoza mu Rwanda. U Rwanda bahamaze iminsi ngira ngo igera kuri 5. Ni 5 yaranzwe n'ibikorwa bitandukanye, gusura ibice bitandukanye by'igihugu, gukorana n'aba content creator batandukanye. Ubwo sindi buze kubigarukamo in detail kuko abantu benshi babashije gukurikira ibi biganiro byagiye bikorwa n'uyu mugabo, ndetse bagiye bakurikirana na content yagiye akora naho yagiye asura. Ikintu navuga ngo kiza yakoze
kikanankura ku mutima cyane. Yahabashije guha Kagarara imodoka ndetse amuhereza n'amafaranga, akayabo k'amafaranga ngira ngo zirakabakaba muri miliyoni 5-6, ni miliyoni 6 kukamuhaye ibihumbi 5 by'idolari. So navuga ngo rero congratulation kuri Kagarara. Ikindi gikorwa cyiza twavuga wenda yakoze hano mu Rwanda nuko yagiye ku rwibutso ajya kwibuka inzirakarengane zazije jenoside muri Mata 1994. Nabyo byerekana igikorwa cyiza yaba yarakoze yifatanyije n'abanyarwanda kunamira ababuze ababo. Navuga ngo ni ibintu byiza cyane, dushimira uyu Kagarara, dushimira aba content creator bo mu Rwanda bakomeje gufata idarapo. Ubwo sindi buze kugaruka ku bandi, harimo nka Divine wa umubyinnyi nawe murabizi ari muri tour nawe zitandukanye agenda akora kandi arimo representing u Rwanda. So navuga ngo abanyarwanda tumaje kumva ko igihugu cyacu nitwe bantu bafite imbaraga n'urukundo rwo kukigeza kure mu yandi mahanga bagasobanukirwa u Rwanda, ku buryo uvuze u Rwanda wese hari ibita bimuza mu mutwe by'umwihariko. So ngawe nguko rero nuko byagenze. Kagarara ngira ngo umuntu utari umusobanukiwe ubashe kugira amakuru makeya ufata ari yagiye kutwinjiza noneho ku gikorwa gikomeye cyaraye kibaye. Navuga ngo ni inama ya Youth Connect cyangwa se Art Connect, ahantu baba bari guhemba bamwe mu bafite imishinga, ariko imishinga yerekeranye na art, harimo ubuhanzi, harimo izo content creation, harimo ama business atandukanye aza gusupportinga art mu byukuri. So ni ibintu byinshi biba bikubiyemo rero. Ni irushanwa navuga ngo ryaje kwegukanwa n'abantu batandukanye, ariko mubazwi cyane, mu bamenyerewe cyane muri no industry harimo Rumaga, muramuzi muri Siga Rwanda Fest, niyo yabashije kuba yegukana miliyoni zigera kuri 15. Abandi bagiye begukana 8, 5, 6, 7, ndetse navuga ko ni ibintu byiza byerekana ko government y'igihugu cy'u Rwanda ireberera industry ya art hano mu Rwanda. Rwose turabashimira, ni igikorwa cyiza. Haje kugaragaramo rero Kagarara, ngira ngo by'umwihariko yari yatumiwe nk'umushyitsi nawe, kandi umushyitsi mukuru nawe ugomba kuza gutanga ibihembo. Ngira ngo hari hagamijwe kugira ngo uyu Kagarara yerekwe icyubahiro, ashimwe kuba yarahagarariye u Rwanda mu bihugu bigiye bitandukanye yagiye anyuranamo n'umunyamerika. Ndagira ngo tuze kumva ijambo rikomeye cyane, ni ijambo ryavuzwe na Honorable Dr. Jeanne Paul Abdara utuma twishima. Yarivuze ari gushimira by'umwihariko Kagarara. Navuga ngo ni ibintu byiza cyane, byabashe gushimisha buri muntu wese, bikora ku mutima buri wese, ndetse na Kagarara ubwe yabonye ko cya gihugu yahagarariye koko batigeze bamutererana, bari bahari kubwe. Reka twumve icyo minisitiri yabivuzeho, noneho ari naho turi bwumvemo inshingano Kagarara yaba yahawe. Tuze turiganiraho gakeya, ubundi turaza kurangiza ikiganiro mutubwira kuntu mubyakiriye muri komenti, mutubwira icyo twakongeramo ndetse n'ibindi bitandukanye. Reka twumve Honorable Minister. Today we have invited our special influencer Enoch Uwizeye Kagarara. Actually mu Kinyarwanda iyo umuntu yigiraga Kagarara byabaga ari ikintu kibi cyane, ariko Kagarara yahejeje icyubahiro izina Kagarara. So twagutumiye kugira ngo tukwereke ko wahesheje ishema content creators, especially muri kategori y'aba content creators bafite ubumuga. Twifuzaga yuko tuguha icyubahiro uyu munsi, ukanaduhembera umwe muri bagenzi bawe watsindiye igihembo uyu munsi. So that's why we invited you. Icya kabiri, ngira ngo nyuma yo kugutumira turashaka yuko nyine wanadufasha no mu kudesigninga uburyo twubaka politike y'ubuhanzi ariko idaheza, yibuka buri gihe n'igice cy'abahanzi, content creators, artists, people in the creative industry who have disabilities. So we want you to help us to champion our inclusive art policy. So niyo mpamvu twamutumiye uza ko rero twakwakira Kagarara, ariko nawe akamenya ko ni time yo kugira ngo ibyo akora niba asanzwe abikora ntahite abihindura ngo ajye kure yitandukanye nabo yabanaga nabo.
hanyuma n'abandi bose bashaka kuba bagira icyo bamufasha. We wanted to show to tell even the partners, if you want to do something for the people with disability, he can be a very good brand ambassador. So we can really recommend him as long as you find value in his services. Ngira ngo murabyumvishe, uyu ni Abdallah Utuma Twishima, akaba ari minisitiri navuga w'umuco na siporo, urubyiruko muri rusange. Navuga ngo izi nshingano Kagarara ahawe inshingano zikomeye zo gushushanya cyangwa se gutekereza uburyo ibijyanye na content creation byashyirwa no mu bafite ubumuga kugira ngo bibabyarire umusaruro. Ati kubera iki Kagarara avuga ngo disability is not inability, sibyo? Kuba ufite ubumuga ntibisobanuye ko ntacyo ushoboye gukora, sibyo? Ni nacyo kintu yagiye approvinga cyane, ari nacyo uyu Ashton Hall yaba yaramukundiye, kubera yuko Kagarara iyo umurebye koko ubona ko ari umuntu ufite ubumuga, ariko kuba ufite ntibumubuza kwirukanka, icyo ni icyambere. Kuba ufite ntibumubuza gutekereza, kuba ufite ntibumubuza kwiga, dore ko yiga na university. So navuga ngo rero yahawe inshingano zikomeye adakwiye gufata nk'ikintu cyoroshye. Hano ni ministry wamuhaye izi nshingano, bivuze ngo ministry ikintu ajya kuguhamo inshingano aba yabanje no kubigana na guverinoma. Bishatse kuvuga ngo na guverinoma ubwabo irabizi neza ko Kagarara uyu munsi wa none agiye gutanga ubufasha na support mu gutekereza uburyo iyi content creation yakorwa, ariko hatirengagijwe na babandi bafite ubumuga. Navuga ngo ni ibintu byiza, congratulations kuri Kagarara, ubonye platform ikomeye cyane, uheshejwe no kuba koko warerekanye ko disability is not inability. Navuga ngo genda uzikore neza, numara kuzikora neza uzabona n'ingororano yazo nk'uko ibyo wakoze wabikoranye umugambi. Kandi abizi the guy ni umuhanga cyane, aratekereza cyane kandi aranashoboye. Narabikunze cyane ubwo bashyikaga mu Rwanda, nari ndi Kanombe, byari mu gihe cy'igicuku cyane, nijoro cyane, ubona ko twese twarahageze, turicara turananirwa ndetse turanasinzira bamwe, ariko mu kumwakira nubwo twasinziriye mwayo masaha, hari n'abafite ubumuga biteguye kuza kwakira uyu Ashton Small cyangwa se Kagarara tuzi hano iwacu mu Rwanda. So byanyeretse urukundo rero rukomeye cyane, abantu batandukanye bagiye bamubonamo, ndetse n'abafite ubwo bumuga benshi bari biganje mu baje kumwakira. So navuga ngo Kagarara, iyi nama wahawe na Utuma Twishima, navuga ngo ni inama nziza, ntibigukure mu murongo wari urimo, ahubwo bikongerera imbaraga n'ubushobozi bwo gutuma ugera kure, ukora n'ibindi byinshi bitandukanye. Hari n'abandi utera imbaraga, kuko uyu munsi wa none hari umwana hari hasi yakubonye nka role model. Navuga ngo rero congratulations, ndetse n'umuntu wese niko yabivuga, n'abadukurikiye mwese ntago wabura kubwira Kagarara ati congratulations cyangwa se komereza aho ngaho. Ni ibintu byiza cyane. Hari abantu benshi batekerezaga ko Kagarara naramuka avuye atandukanye na Ashton Hall, sibyo, bizaba birangiye, ariko uyu munsi wa none tubonye ko n'abakomeye baciye bugufi noneho bakareshya na Kagarara. Twabonye ko u Rwanda, guverinoma y'u Rwanda ciye bugufi kereka Kagarara urukundo rukomeye. Ntekereza ko rero abandi bantu batandukanye natwe tubifate nk'isomo. Ibyo turi gukora muri iyi myidagaduro yacu cyangwa se showbiz, twibuke ko n'igihugu cyacu tugomba kuri presenting idarapo ryacu. Nta muntu uri presenting idarapo ry'igihugu atakoze ikintu cyiza kigaragara, adafite indangagaciro, sibyo? Ntekereza ko abantu benshi uyu munsi wa none muri gukunda Kagarara. Kubera iki muri kumukunda? Ni ibikorwa yakoze, ni ibikorwa arimo akora, ni ibikorwa ari kwerekana ko burya mu gihugu cy'u Rwanda tutaragafuka imvugo rimwe, niko bajya bavuga. Ntago turagafu k'imvugwa rimwe. So rero navuga ngo izi nshingano yahawe tumwifurize kuzagira ishya n'ihirwe muri zo, kuzazikora ndetse akasohoza imwe mu migambi afite no kuba afite ubumuga akabafasha gutera imbere. So navuga ngo congratulations kuri Kagarara, ni ibintu byiza cyane, twishimye twanezerewe, kandi Imana mu ijuru igikomeza ikwagure. Ngira ngo ikiganiro twakoze ni ikiganiro kitari kinini cyane, ariko twifuzaga kuza kubanza kuvuga kuri iki kintu. Ntago twagombaga kugitambukaho kameme, kugira ngo abantu mwese mukurikirana Emi Pro Media mubashe gusobanukirwa ndetse no gufata amakuru yaho isi bigeze, kuko twatangiye kujya tubaha amakuru mu myidagaduro.
muzajya mubona music, muzajya mubona siporo ndetse n'ibindi biri kuvugwa hirya no hino mu isi y'imyidagaduro. Munanezerwe kuko mu buzima bwa muntu agira ibiganiro biri buze kumwubaka, biri bwubake mindset, ndetse akagira n'ibiganiro biri buze gutuma arelaxinga, ndetse amenya n'aho amakuru ageze, amenya uko imyidagaduro mu gihugu ihagaze. Ibyo byose buri muntu wese arabigira gute, arabikenera. Reka ngushimire cyane wowe wabanye natwe muri iki kiganiro. Imana yo mu ijuru ikomeze ikwagure ndetse naguhe umugisha mu byukora, n'aba content creator Imana ikomeze kubateza imbere no gukomeza kubaha imbaraga zo gukomeza gutekereza ibishyashya bishobora gutuma tumanika idarapo ry'igihugu, ndetse tukamanika n'idarapo rya famiye yawe, kuko guhinduka k'ubuzima bishobora guturuka kuri wowe. Ubuzima bwanjye bushobora kuba ari bwiza, ariko hari aheza nshaka kugera. Aho heza nshaka kugera rero haraza gufomingwa n'ibyo ndi bube ndi gutekereza uyu munsi wa none. Reka nkubwire ngo kora subscribe, like ndetse na comment, tujye tubana. Njye nitwa Iradukunda Kevin Junior, iyi ni Pro Media.